Ikaze rero mu kiganiro cy'uyu munsi, ikiganiro nyine numva nishimiye cyane kugikora kubera yuko nyine na anniversaire yacu tumaze dushakanye y'umwaka. Twashakanye kuri esheshatu z'ukwa gatatu umwaka ushize. Ubu rero umwaka urashize nyine mu rugendo rwa mariage, urugendo rwiza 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 cyane. Ndakurahiye, ndashima Imana yuko tumaze umwaka wose nyine mu rushako muri mariage, n'umugisha ukomeye cyane kuri twebwe. Rero turashima Imana ko yabanye natwe mu gihe cy'umwaka, yarushijeho kutwiyereka, twarushijeho kubona imbaraga zayo, kubona urukundo rwayo. N'umwaka watubereye umwaka wo gukundana cyane biruseho. Rumva twashakanye tumaranye imyaka itanu dukundana, ariko nyine uyu mwaka warushijeho kuba mwiza kurusha ya myaka itanu yose twe tumaze mu rukundo. Kandi turayishimira yuko nyine yaduhaye umugisha w'urubyaro. Ni ukuri ni ikintu gikomeye mu buzima bwacu kubona nyine uwo twita ngo uyu nguyu ni amaraso yacu twembi avuye mu rukundo rwacu. Kuba twarakundanye nyine bitanze umusaruro w'umwana. Rero tubishimira Imana cyane kuko ni sinyi ikomeye mu rukundo rwacu twembi. Uyu munsi dufite umwana w'amezi atatu, rero ni ikintu gitangaje cyane. Kandi tubona yuko kandi umwana ari umwanda uturuka ku Uwiteka, niko Bibiliya itubwira. Turabishimira rero Imana cyane cyane bikomeye, yabanye natwe ntwite. Ukabona nyine ko ni Imana ikora ibintu bitangaje, wowe utabasha gusobanukirwa, utabasha kumva nk'umuntu wazajya kubona, ukabona havuyemo akabebe. Turashima Imana kubw'abantu yazanye mu buzima bwacu, nka Marene wacu na Pare, n'abantu nyine twabanye muri uru rugendo cyane, inshuti zacu, abantu bagiye badusura. Urumva twakoze ubukwe mu gihe cya corona, twari dufite date nta kibazo, ariko kubera ingamba za corona nyine zo kwirinda corona biza guhinduka, birangira dukoze ubukwe butumiyemo abantu 20. Ariko nyine icy'ingenzi twabonyemo nuko nyine icy'ingenzi ni uko Imana ari we muhamya w'ubukwe bwanyu, muhana rya sezerano ryo gukundana akaramata, gukundana iteka ryose, mukabana mwishimye. Rero turabishimira Imana cyane nabyo ko nyuma y'aho abantu bagiye badusura, tugasharinga nyine ubuzima, tugasharinga ineza y'Imana. Turabishimira Imana cyane, kandi namwe tubashimira yuko mwakomeje kutubera inshuti nziza. Ntabwo nabura gushimira cyane cyane umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye, umugabo wanjye. Ndamushimira ko yambereye umugabo mwiza muri uyu mwaka wose tumaranye nyine. Ni imfura pe, n'umugabo mwiza cyane, ni n'umupapa mwiza ku mukobwa wacu. Ntacyo nshinja Imana, yarakoze cyane, ndamushimira kandi ndamukunda cyane. Uyu mwaka kandi twagize nyine ibihe byo kwigana ibintu bishya nk'abantu bashakanye, utuntu dutandukanye, gukora tapise, gukora imitako, guteka ibiryo runaka, nyine utuntu dutandukanye, bigatuma turushaho kumva twegeranye buri munsi. Rero ndabishimira Imana, namwe nyine mutwifuriza anniversaire nziza. Wakoze rero kubana nanjye muri video y'uyu munsi. Ndi kubasharinga ko tumaze umwaka mbana n'umugabo wanjye, kandi twizeye yuko n'indi myaka bizagenda neza mu izina rya Yesu. Reka tuzasubire rero muri video itaha. Ubundi niba utarakanda subscribe kuri no YouTube channel yacu, bikore ibiganiro byacu bitazajya bigucika. Ndabakunda cyane.